yuko icyo wenda tutagarutseho gufata irangamuntu n'imyaka 16 ariko hari abantu bageza n'imyaka 20 atarafata irangamuntu icyo gihe ntabwo dushobora kukubona kuri liste y'itora rero niba ukeneye gushyigikira umuntu kumusinyira kumushyigikiye icya mbere nuko uba uri kuri liste y'itora biragusaba kuba ufite irangamuntu kugira ngo uze kuri liste y'itora icya kabiri yarabajije ate se ushobora gusinyira abantu babiri biremewe icyo nashaka gusobanura hano nuko niba ugiye gusinyira umukandida wigenga ku mwanya wa perezida wa repubulika perezida wa repubulika ni umwanya umwe tuzatora rero ntabwo uzatora abantu babiri bizaba ari impfabusa uwo ushyigikiye igihe umusinyira kumushyigikiye n'abantu bajya babyumva nuko urimo kumwemerera ko uzanamutora kumuri inyuma umushyigikiye byumvikana ko niba ari ku matora ya perezida wa repubulika ntabwo wajya inyuma y'abantu babiri ubashyigikiye ntibishoboka ibyo ni kimwe no ku badepite yuko aba basinyirana abakandida bigenga kandi umukandida wigenga iyo yabonye amajwi asaba kugira ngo abone umwanya 5% abatsindiye umwanya umwe we rero wa wundi umusinyira umushyigikiye agomba gusinyira umuntu umwe wenyine nta wundi rero ngo babyumve ushobora gusinyira abantu barenze umwe ku bibazo bindi byabajijwe na Habimana na Jean de Dieu Habimana yabajije ati se gutora ni itegeko ni ubushake bw'umuntu ariko arangiza avuga ati se cyangwa ni inshingano twarangiriza kuri icyo yavuze ubundi gutora ntabwo ari itegeko ariko nk'umunyarwanda afite inshingano n'uburenganzira bwo kugira uruhare mu miyoborere y'igihugu buri munyarwanda uwo ari we wese ni naho ngira ngo n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda rihera bisomye ingingo ya mbere n'iya kabiri bivuga ko ubutegetsi ari ubw'abanyarwanda ari ubw'abaturage ari ubw'abanyarwanda bose nta guheza niyo mpamvu rero uyu Habimana akwiriye kumva ko nawe nk'umunyarwanda nk'uko itegeko nshinga rigiye kuko itegeko nshinga ni iry'abanyarwanda ribivuga nawe afite uruhare mu gushyiraho ubuyobozi bityo akagira uruhare mu miyoborere ya kino gihugu binyuze mu batora cyangwa abashyirwaho n'ababatowe niyo mpamvu rero bitavuga ko ari itegeko gutora ariko itegeko nshinga rikaduha twese ubwo burenganzira bwo kugira uruhare mu matora no kwishyiraho ubuyobozi ubwo rero nicyo nari mvuze tugarukiraho kubyara ari mabaza ariko yanasobanuye ubundi gutora ntabwo ari ubushake ntabwo twabyita ubushake nta n'ubwo ari n'itegeko ariko ni inshingano ya buri munyarwanda wujuje ibisabwa kugira ngo yuzuze bya bindi by'itegeko nshinga ribiduhera uburenganzira bwo kugira uruhare mu gushyiraho ubutegetsi kuko ubutegetsi mu rwanda itegeko nshinga rivuga ko ari ubw'abanyarwanda butangwa n'abanyarwanda ni inshingano rero ya buri munyarwanda kubahiriza ibyo by'itegeko nshinga riduha akajya gutora kuko gutora ni imwe mu nzira zituma umuturage yubahiriza biriya by'itegeko nshinga byorohe kandi byo kujijira utora twateganyije ko tuzagira impapuro z'itora 2 zitandukanye zitanasa hariho urutorerwaho abadepite hariho n'urutorerwaho perezida wa repubulika urutorerwaho perezida wa repubulika rwo ruzaba ari umweru ni urupapuro rw'umweru hose urutorerwaho abadepite rwo ruzaba rufite ibara rya kaki tuzageza igihe tunabyerekane kuri televiziyo n'ahandi n'amabara y'izo mpapuro z'itora ziratandukanye cyane ku buryo umuturage bitazamujije ikindi kijyanye n'izo mpapuro z'itora ni uko turateganya ko umuturage atazazihabwa icyarimwe ntabwo azajya aza ngo umuhe impapuro z'itora 2 icyarimwe kuko zishobora kumujisha azajya aza abanza ahabwe urupapuro rw'itora rwa perezida wa repubulika nirwo azabanza guhabwa rwa rundi rw'umweru
urumuhaye wa mukorerabushake navuze amwereke ati uru ni urupapuro rw'itora rwa Perezida wa Repubulika urajya hara ubwihugiko nabwo bwihariye bwa Perezida wa Repubulika azaza bimusobanurira aza twebwe twarabyigisha ko mukorerabushake nabaza bimusobanurira azambwira turu ni urwa Perezida kandi bura nibwo bwihugiko bwa Perezida wa Repubulika n'ubwihugiko buzabutandukanye ubwo utoreramo Perezida wa Repubulika buzabutandukanye ubwo utoreramo umudepite bazamuha urupapuro bamwereka ubwihugiko buri hafi aho Perezida wa Repubulika ajyemo atore Perezida wa Repubulika navamo ajye ku isanduka y'itora ya Perezida wa Repubulika niyo sanduka y'itora nayo ntabwo izabisa iya Perezida wa Repubulika ntabwo izabisa n'iy'abadepite isanduka y'itora ya Perezida wa Repubulika izaba uri umweru hose hasi no hejuru afite igifuniko cy'umweru no hasi ari umweru iyo nayo izaba iri hafi y'ubwihugiko bwawe umuntu yatoreye Perezida wa Repubulika ashyiremo urupapuro rw'itora rwa Perezida wa Repubulika narangiza ajye ku wundi mukorerabushake amuhe noneho urupapuro rw'itora rw'abadepite rwa rundi navuze rufite ibara rya kaki nanone umukorerabushake amwereka ati ubwihugiko utoreramo abadepite ng'uburiya muri bwahugiko navuze bwiyongereye ngo atore narangiza ajye gushyira mu isanduka y'abadepite iyo sanduka y'abadepite ntabwo izaba isa n'iya Perezida iyo izaba uri umweru hasi hejuru ari umukara ku buryo n'amasanduka y'itora aratandukanye umuntu agende ashyira urupapuro rwe rw'itora hariya narangiza umukorerabushake wundi amwereke wanyura ubamusiga wino kwa kundi bisanzwe asohoke ubwo rero nibwo buryo twateganije muri iyi minsi ubu nicyo kintu gikomeye tugiye kujyamo cyo kwigisha abaturage kugira ngo basobanukirwe izo mpapuro z'itora bazakoresha basobanukirwe iyo nzira y'itora bazanyuramo basobanukirwe amasanduka y'itora bazakoresha banasobanukirwe n'ubwihugiko bazakoresha kandi muri iryo gerageza twakoze nibyo twakoze nibyo tuvuga twongereyemo nyuma twabyongeremo kugira ngo birusheho kumvikana no gusobanura no korohera abantu batora kuko twarabibonye twakoze test niba ari cyo nakwita test yabyo nigerageza mwakoze kugira ngo twararikoze ibyo rero birateganijwe kandi dusanzwe tubikora uretse ubu cyo twakoze nkuko nabivugaga no kureba ibiro by'amatora byacu byumba by'amatora byacu niba bifite izo facilite kugira ngo abantu bazatore ubundi ntago twafataga umwanya ngo tubirebe ariko ubu twarabirebye kandi dufite situasiyo ahantu hose uko hameze aho bitari turateganya ko bizaba bihari mbere y'amatora kugira ngo bashobore gutora harya ibyumba mufite ibiro by'itora bya bingana iki mu gihugu hose tugira ibyitwa ibiro by'itora tukagira n'ibyumba by'itora yego ibiro by'itora ni iriya centre dutoreraho kiriya kigo cy'ishuri dufite rero turateganya kuzatorera ku biro by'itora bigera ku 2500 ubwo ni ibigo by'amashuri bigera ku 2500 ibyo twamaze kubona ko bihari kubera n'amashuri menshi yagiye yubakwa noneho kuri ibyo biro by'itora dufite ibyo twita nyine ibyumba by'itora ibyumba by'itora ni byandi twinjiramo nka classrooms biri abantu batoreramo harya babise ubwiherero oya ubwihugiko ubwihugiko ya ntabwo ari ubwihugiko ni icyumba mbese nk'aho turi turateganya kuzagira ibyumba bigera ku 17400 kubera wa mubare w'abatorera mu cyumba twagabanije ubundi byagera ku 16,000 birengaho none ubu bizaba ari 17,400 hafi aho nibyo byumba noneho ngarutse kuri cya kintu mwarimu uvuze cy'ubwihugiko byitwa ubwihugiko kera twaya tubyita ubwiherero ariko twasanze hari ibindi byitiranwa duhitamo kubyita ubwihugiko ubu bwihugiko nabwo ubundi muri buri cyumba cy'itora twagiragamo ubwihugiko bubiri mu matora bisanzwe twavuyemo birumvikana buri cyumba cy'itora cyari gifite ubwihugiko bubiri ufashaho kakuba ni birenga 30,000 na bingahe ubu ariko kugira ngo amatora azihute ejo bundi mu kwezi kwa mbere twakoze icyo nakwita igerageza ry'aya matora tugiye kujyamo twakoze sinariyo twagiye mu umwe hariya muri Rutunga abaturage turabahamagara bari kuri lisiti y'itora mbese baza dukora amatora kugira ngo turebe ese aya matora akomatanyije abaturage barayumva
gukoresha impapuro z'itora ebyiri gukoresha amasanduka y'itora abiri wenda turahiye cyo by'umwihariko ni byiza tuze kukigarukaho ilisiti y'itora ese amasaha yo gutora birashoboka ko tuzayubahiriza kuwundi saha yo gutora ntabwo yahindutse ni kuva isaha saa moya za mu gitondo kugera saa cyenda twarabikoze kugira ngo turebe amatora akomatanyije ayo masaha arahagije mu byo rero twabonye muri iryo gerageza twizemo ibintu byinshi ibyavuyemo ni nko kongera abakorerabushake navuze ubundi twageraga abakorerabushake bane mu cyumba cy'itora bakora mu cyumba cy'itora ariko muri iryo gerageza twabonye hakenewe undi mukorerabushake wiyongera kugira ngo afashe kuyobora abaturage muri icyo cyumba abereka amasanduka y'itora iyi ni isanduka y'itora ya perezida wa repubulika iyi ni iy'abadepite ubwihugiko n'ubu twemeranya ko aho kugira abakorerabushake bane noneho tuzagira batanu kugira ngo ayo matora yorohe kandi arangirire igihe noneho n'ubwihugiko nabwo mu bindi twabonye muri iryo gerageza twasanze ubwihugiko bubiri budahagije muri buri cyumba twumvikana ko twongeraho nibura ikindi ubundi bwihugiko bumwe ubu turateganya ko hazabamo butatu muri buri cyumba cy'itora rero uburebye ubwihugiko buzaba ari bwinshi nanone ayo niyo mpamvu na bimwe mu bikoresho by'itora biziyongeraho kugira ngo aya matora yihute kandi yorohere abaturage kandi tuyakorere mu gihe n'ubundi amategeko ateganya